Julienne akabafata akabajyana mu itorero ryiwe, akabagira abantu. Uyu munsi barashima Imana uyu Benshi batunguwe no kubona iyi videwo ya Jackie akora ari kurira, ubona yababaye, ubona atishimye, ubona yishwe n'agahinda. Kandi ubundi byari bimenyereye ko Jackie akora ama interviews menshi, ubona igenda atwika, yishimye, nta kibazo afite. Ariko uyu munsi akaba yaje ubona yarize cyane, yishwe n'agahinda. Wakibaza ngo byatewe n'iki? Ubundi byose byahereye kuri Twitter cyangwa se X, ariyo yahoze yitwa Twitter, aho umusore bita wiyita Bakame yatangiye yandika ngo: "Reka mwite intumwa ya Satani ku isi, mama w'ikinyoma." Uyu ni mushiki wa Apôtre Gitwaza. Mu kwitwaza ijambo ry'Imana bagatuburira Abanyarwanda. Uwampuza nawe isi yose itureba, nkamubaza ikibazo kimwe cyo muri Bibiliya abeshya ko yigisha. Nta wundi yabibwiraga pasiteri w'umudamu bita Julienne. Akimara rero kubwandika, bitewe na comment nyinshi cyane bagiye bamuhereza bamutuka, hashize akanya nibwo hashize amasaha atageze no ku munsi, hashize amasaha 23 cyangwa 2 gutyo, nibwo yahise aza yongera yandika ubutumwa ngo: "Mwiriwe neza, maze iminsi ntari online, abantu mwanyandikiye mukampamagara ntimumbone, munyihanganire, ubu nibwo mbonetse. Ndaje nisobanure ku bijyanye n'iriya tweet yashyizwe kuri account yanjye." Urabona ko ni ubutumwa yahise akurikizaho mbere yo kubona message zitandukanye yari yabonye bitewe n'iriya post yari yabanje gushyiraho. Uyu ni umwe mu bamuhaye comment witwa Sa Uracyaryamye. Yaramuvuze ngo: "Mwe murabona abantu bize imishinga, namwe mwarangiza ngo agakiza, ngo Satani. Njye icyo nsaba ni uko ya misoro yashyirwaho vuba bakajya basora. Urabona iriya misoro yari kuva muri BK Arena sha, uzi ko yari kubaka agahanda ko muri karitsiye." Uyu ni umwe mu bamuhaye comment. Hadaciye kabiri twahise tubona ibinyamakuru byinshi byandika ko RIB yinjiye mu kibazo cy'uwise Pasiteri Julienne intumwa ya Satani. Bivuze ko bari bamutaye muri yombi bitewe n'ubutumwa yari yagize gute, yari yatanze. Hanyuma rero ibi ngibi byose byabaye, twibuke ko uyu Pasiteri Julienne niwe wabatije uriya Jackie. Igihe yabatijwe n'uyu mupasiteri w'umumama bita Julienne. Hanyuma rero niko kuza ejo agikora interview abivugaho. Mu kubivugaho rero agahinda karamwica, atangira kurira. Julienne akabafata akabajyana mu itorero ryiwe, akabagira abantu. Uyu munsi barashima Imana, uyu munsi ni abasore beza, uyu munsi ni abakobwa beza, uyu munsi ni ababyeyi beza, uyu munsi ni abagore beza. Yirirwa akorera ubukwe buri munsi. Who are you? Wirirwa uvuga ngo umuntu ngo afite umwuka y'abadayimoni. Dayimoni yakoze iki cyiza ku buzima bwawe? Ndasambana, mbibabwire mwicare mubizi. Ngo gusambana ni icyaha? Reka icyo cyaha. Sambana, mbibabwire mwicare mubizi. Ngo gusambana ni icyaha? Reka icyo cyaha nzakizire. Asoni, njye ntabwo wabuza gusambana. Ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Niba koko uko kuzimu kubaho nk'uko muza muvuga ngo ijuru rirahari, uko kuzimu kuri hehe? Munyereke umuryango njyeyo, njye gukuraho izo mbaraga mwirirwa mushinja abantu, muvuga ngo bafite imbaraga ngo zidasanzwe, ngo zikuzimu ngo zikuzimu. Munyereke uko kuzimu, njyewe Jack izo mbaraga ntafitiye ububasha, njyewe njye kuzakira wenda iyo mitwe yanyu byibura izungurutse ikicuritse nyicuramure. Munyereke umuryango ujya ikuzimu sha, mujyemo. Amavuta wowe kabisa. Munyereke umuryango ujya ikuzimu mujyemo, nibarize Satani bwati izo mbaraga nkwereke utuntu nikore. Asoni, imbaraga z'Imana ntizigatume muvuga amangambure n'ibitakagombye kuvugika. Imbaraga z'Imana ntizigatume muvuga ubugoryi, ibipfuye amatwi n'ikibuno. Imbaraga z'Imana ntizigatume muvuga ubucucu, mani. Umuntu usaba independent ryari? Ntidufite amategeko 10 y'Imana ngo ntitugasambane? Niba mbikunda se, Ntabwo twibohoye. kuki Imana yanyikoreje umugabo wo kuvuga ngo singasambane? Ibizi ite niba ngiye mbishaka? Yo ishobora kuba itabishaka, itanabikeneye, wenda ifite n'abagore benshi, ntawamenya ibyayo. Kuki simbuza gusambana? Ariko nariyakiriye nyine. Nta muntu, umuntu usaba independent gute? Jonathan. Nikiza. Ngayo nguko, reka tuve kuri abo ngabo twigire kuri aba banyarwenya babiri, buri kantu na buri nguni. Buri nguni ni uwo wambaye ingofero, buri kantu ni uwo nguwo utayambaye. Ati bimeze bite rero? Mu minsi yashize twabonye saga y'umuntu bita buri nguni, umwe muri aba babiri akaba ari uyu wambaye ingofero. Ati byagenze bite rero? Tugiye kubona tubona videwo ngiyi ku mbuga nkoranyambaga ngo ba abantu benshi bacika ururondogoro. Ati amashusho ya buri nguni ndetse n'umukobwa bita Bora Nikita, umwe waje avuga ko ari umufana we, ageze hanze. Bikimara kugera hanze tubona ngo buri nguni yateye Rihanna inda, niko ibinyamakuru byinshi cyane byatangiye kwandika. Impamvu bavuze Rihanna rero ni ko uyu mukobwa bakunda kumwita kubera ko bajya bavuga ko basa, bamwita ko yitwa Rihanna kubera ko barasa. Hadaciye kabiri twahise tubona ibinyamakuru nanone byanditse ngo buri nguni yashyize yemera ko yateye inda wa mukobwa yihakanaga. Hanyuma ikimara kubivuga tuhita tubona aya mavideo. Aba nabo tubaveho tujye kuri baririmbyi Vestine and Dorcas. Tubibutsa ko Vestine ari wakoze ubukwe mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka 2025, aho yaje guhita ahindura Instagram ye, amazina ye ayongeraho izina ry'umugabo we, ubu ngubu akaba ari kwitwa Vestine Ouedraogo. Murambabarira nimba ndisomye nabi, Vestina Ouedraogo. Ubwo rero tayari yamaze guhindura account ye ya Instagram. Ubwo abarajya kuri Instagram murahita mubibona. Reka twikomereze n'ibindi. Iyi minsi rero nibwo mwagiye mubona aka kavideo k'uyu mwana kari kuzenguruka ari kuririmba muri korali yo mu kiliziya. Abenshi bati uyu mwana ashobora kuba yaje kuririmba yasinze, abandi ati oya yashonje, abandi ati ni ikibazo afite oya. Ariko byaje kugaragara ko ahubwo kuririmba kuriya ari uburyo bwo kugira ngo ijwi aririmba, nubwo ntazi ngo ni irihe, yavuze ko ari ukugira ngo ijwi ari kuririmba abashe kurizana neza. Ubwo abaririmba mu makorali murabyumva, kugira ngo umuhogo umere neza, ijwi ari kuririmba rijyemo neza. Hanyuma rero nyuma y'ibyo byose, iyi video ikimara kujya hanze, abantu benshi cyane batangiye kuyibona igenda isirikira, iratrendinga ku buryo buhagije. Hanyuma rero nibwo abanyamakuru bakoresha ama YouTube cyane bariya bakoresha ama interviews batangiye gushakisha uyu mwana, batangira kubaza amanimero ye. Finally rero biza kurangira abonetse. Ariko mbere yaho hari n'andi makuru avugwa ko uyu mwana yaba ahubwo agiye no kubona amahirwe akazajya aririmba muri korali do Kigali. Bivugwa ko nayo yatangiye kumushaka kugira ngo bamuhereze amahirwe yo kuba yayiririmbamo. Ngayo nguko rero. Ubwo uyu mwana rero iyo video niyo itumye agera kuri aya mahirwe yose. Reka nze nayo nyibumvishe muyirebe uburyo yararimo kuririmba. Yeah. Nyine mu Cyongereza bavuga gute ngo ndashonje mu Cyongereza? Dore n'imvura iragwegera kuba tugenda. Ubwiraga mawe emangu ndashonje, inzara yanyishe. Mu Cyongereza ntabwo ubizi? Ngaha basi mbwira akantu uzi mu Cyongereza ubwo bya bindi byanze. Shagira vuba imvura itaragwa Alex. Nawe ushaka kunjyana mu mujyi? Ngo mbwira akantu uzi mu Cyongereza bavuga mbere yuko turangiza. Ngwino. Ira vuba. Rero tunasenga reka. Akantu uzi mu Cyongereza nawe bakuvuga ngo iki? Intare mu Cyongereza yitwa iki? Intare? Kiwe ndayizi ariko intare yitwa dog. Gorilla. Gorilla intare. Yitwa dog. Gorilla. Dog ni imbwa. Intare. Intare ni umwami w'ishyamba. Nyine ni dog. Yitwa gorilla. Imbwa ubona gifite intare yibaga ifite ibyoya mu ntuza. Gorilla ni gorilla ni intare. Gorilla ni ingagi. Gorilla ni ingagi. Gorilla ni ingagi. Ndumve. Intare ni dog. Intare ni dog. Yego. Oya. Imbwa niyo dog. None se intare ni iyihe mu Cyongereza? Intare. Intare ni gorilla ariko. Oya. Gorilla ni ingagi. Gorilla ni ingagi. Iba mu birunga gorilla. Ingagi yo ibaga mu birunga ariko. Nyine niyo gorilla. Intare ahubwo ni iki mu Cyongereza ko ari naho bizanye? Intare weho ngo ni imbwa. Ubonaga intare ifite ibyoya mu ntoki. Nyine se siyo bita nyine dog. Igo. Gorilla ni intare. Ndayibutse. Intare bayita lion. Lion ni ingagi. Gorilla ni ingagi, intare ni lion. Ndatibagiwe. Harayo kwiherera. Usanze uryamye yakumva, upfukamye yakumva, ugize utya yakumva, umeze utya yakumva, uwaye urya umutsima yakumva. Gusa ni ugusenga. Isubiyemo, uryamye yakumva, uri mu gitanda yakumva, urya umuceri yakumva, urya inyama yakumva, urya isogo yakumva. Gusa gusenga. Iyo usenze Imana igira ite? Imana isatura imisozi. Kwizera ni koko kuza kuzana ibitangaza, igitangaza kikaba kiza gutya ukageza abaturage. Kwizera kuza kwa makuru nubwo murakamuka ugenda utya. Kwizera ukagenda ukarusha abagabo barebare b'inzobe bagira imisatsi irende kandi bize bakigira na hehe na za kaminuza za Amerika.